Kwicuruza, jya kwicuruza yewe, kuko nta muntu wangura. We jya kwicuruza, urumva? Ngo none se nzanza. Reka, ubu ngubu nubwo ari ubujura, ni akazi kacu. Ni akazi byo, nta nubwo ari n'ubujura. Urabona nta kazi ngira, sinabasha guterura itafari. Nawe urabizi, si wabasha guhinga. Wavukiye hariya mu mujyi, urumva, ariko nta kazi ugira, urabizi. Kandi sinanize bihambaye. Ubwo tubayeho kubw'imitwe, ahubwo tugiye kuyiteka neza uyu munsi. Ubwo turaririmba amakorasi yo gushima ab'Imana yagiriye neza, ku buryo baduha amafaranga. Baduha amafaranga. Twatinze kugenda pe. Cyane rwose, twakererewe. Mva twihuta ahubwo. Ariko Mana nyagasani, umpe gufashwa nawe rwose. Uyu munsi Ko tugiye kujya mu mwuka Imana. Satani yashatse kungendera, ariko ntabwo biri bumuhire, kubera ko numva kwa mama pasiteri nta muntu uhavugira, buriya hari abantu baharira. Tugiye kwa mapasiteri, ndi kumva bari kuvugira abantu. Kumva kwa mapasiteri ndi kumva bari kuvuga. Ariko siko numva nta gakorasira. Ndi kumva bari kubivuga neza. Mwaramutseho kwa mama pasiteri. Mwaramutseho. Mwaramutse neza. Mwaramutse neza. Mwaramutse. Umunsi se ko mwatinze kuza gusenga, byagenze bite? Satani aba yashaka kugenderera abantu, ariko Imana yahabaye. Imana yahabaye. Yego, ndabasengeye mu izina rya Data w'Uwiteka. Iyo satani bibafata, mwicare hariya niho heza. Hano satani mujye mumuhashya, uwo mwanzi bita satani, urumva? Mujye mumuhashya ku buryo n'ingingimira zo mu mufuka zose zituma abantu badatura imirimo y'Imana, urumva? Mujye mumuhashya, urumva? Narangiza ave mu mufuka yanyu, muture. None se ubundi umuntu ntabwo yakora ikintu adashimira undi. Ni ukuri. Mugomba kujya mushimira Imana. Bakirisitu bavandimwe, mukwiriye kujya mushimira Imana. Muhaguruke dusenge, muhaguruke dusenge. Ni ukuri. Igitangaza, igitangaza. Yego. Igitangaza. Haleluya. Igitangaza. Igitangaza kuba mugeze ahangaha. Uko sha wabangutse tukajya kurya umuceri kwa pasiteri? Ntabwo uzi ko kwa pasiteri, man, turya umuceri, man. Big up, big up, man. Ako man, ndi kubona wowe ni ku kirato rya danger. Ipantaro wayiguriye hehera? Ya, barawuduha. Ariko reka tumanuke n'ubundi tugende kwa pasiteri. Iyo bateranye barya n'umuceri, iyo bateranye barya n'umuceri. Kandi nabonye abantu bamanuka bajyayo, bajya gusenga bafite za Bibiliya. Ubu turasanga barangije no gusenga. Reka katumuhamagare n'uriya mwana we, wasanga nawe yabuze aho arya. Abanguke sha, abanguke tujye kurya. Ese sha bitove wewe, ubundi ko ndeba ntazi ukuntu ubundi unameze, ubundi usi utume batatuha umuceri? Reba ukuntu ka bitove ni kameze, ka bitove nikagira n'inda mbi, man, wabona kagize. Ariko we n'iyanda yawe nongera kuyizana. Kandi hariya ni urabobonye ko ari mu basirimu kuzana bya bintu byawe by'ibimobo, ntabwo mbitwara mu mufuka. None ikindi kintu, iyo batangira kuririmba indirimbo yubahiriza agakiza, ntangira kumva ngo tugumira ibirimbo simbishaka. Yewe, ubwo tugomba gutangira ngo zakagendana zakajugumira, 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 kagenda. Ariko sha, ubundi kugira ukureho urugi rwo kwa pasiteri, niba nurukuraho urabona bari buduhe ibihe biryo koko? Igikuntu kiba kimeze gusa kigenda, dore ubu wasanga kigiye kitanafunze. Iyo ntibyafunze hari inyuma he cyane, gifunge wa kigoryi we. She. Funga n'abandi bataza kuza ngo babirye, baduhe ibiryo. Sawa, ubwo kigiye gutangira kizane yanda yacyo. Ikinwa cyanjye cyongera kuvuga, ntabwo cyongera, ntabwo cyakongera. Ye, mureke turirimbe dushimize Uwiteka Mana. Ye, muhaguruke, muhaguruke. Haleluya, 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 haleluya. Madamu mama pasiteri nanywerere indirimbo maze tujye mu mwuka. Zakagendana, zakagendana agakiriza k'Imana. Ye, zakagendana, zakagendana. Nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana, nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana. Bakristo bavandimwe, mureke dushimire Imana ubu ngubu uno munsi. Ampaye uyu muceri barawuduhara? Sha, uyu muceri simbizi ko bawuduha. Tugerageze mugire hano hirya dutangire umurimo w'Imana. Haleluya. Amen. Jewe uko mundeba nitwa Pasiteri. Izina ryanjye ryo ni Pasiteri Makariso. Madamu wanje nawe bamwita Turashize noneho. Pasiterine Mariya. Ngo ni Haleluya. Pasiteri Makariso. Haleluya, haleluya. Niba Imana yaragukora ibikomeye Pasiteri kubera ko utatura kugira ngo Waje noneho utuye muri iyi nzu Imana n'uwahehe? iguhe umugisha. Haleluya, haleluya. Noneho mureke twicare, mama pasiteri adusomere ijambo ry'Imana. Mama pasiteri, tangira. Mani, noneho njyewe ahubwo ndumva nanisonzeye byataye. Bino bintu bari kuvuga by'ijambo ry'Imana, ndi kumva njyewe ntazi ukuntu binameze. Iteka iminsi yose ishimwe ryanjye rizahora mu mutima wanjye iteka. Haleluya, haleluya. Ngo nzahimbaza iki? Uwiteka. Nzahimbaza iki? Uwiteka. Ngo nzahimbaza iki namwe? Ngo nyi Amena. Amen, amen. Ni wowe uri mu mwuka. Amen. Amina. Muzahimbaza. Yaravugaga ati nugira ahantu bari gusenga bazatanga ibiryo. Wowe korofishe uri mu gakiza uratura nkangahe? Ibihumbi bingahe? Wowe ni 100,000. Urakoze kuba wemeye kuri bwa. Ndatura najya kwisabira umuceri ngo muri kunsaba amafaranga, byabayobeye. Ni ibintu Uwiteka aba yarakoze. Amana, amana, urakoze. Batanga kiro ariko nutabiyora ngo mbishyire mu mufuka cyangwa ushyizemo amase kugira ngo Haleluya. Mama pasiteri nadusomera undi murongo umwe kugira ngo turwegereza umwanya mwiza. Umwanya mwiza niwo tugiye kwegera. Kubera amambona Imana idakora ibintu bitangaje cyane. Imana ikora ibintu Kuba bitangaje. twongeye guteranira hano twese tugihumeka, buriya hari umuntu utashima Imana? Ntawe. Ashimwe. Nshimye Imana ko bemeye ko bagiye kuduha ibiryo, bagiye kuduha umugisha. Mama pasiteri, komeza. Tubasangize iri jambo ry'Imana. Nituvuga kubasangiza ijambo ry'Imana, nimwumve ko tugiye kubasangiza kwiyo, dore ko nigeze kumva nayo muyivuga. Yego. Tugiye gusoma, ariko si rwaba. Ako sha Bitove, ubu si wowe waje wambaye gutyo ukaba utumye bataduha umuceri? Imana, Mureke ubu ni wa mupasiteri wa mbere wabaga ahangaha Ahubwo wari utuye muri iyi nzu, mama niwe bajya kuduha n'ibiryo. ahandi hantu. None hano yo nguyu. Soma ahandi hantu hamwe, ubundi twegereze umwanya mwiza, umwanya mwiza abantu bose bakunda, abantu bose bakunda. Tugiye gusoma nanone muri Zaburi, haravuga ngo: "Nakwemereye ibyaha byanjye, sinatwikiriye." Habaye iki? Haleluya. Amen. Noneho mama pasiteri. Dusengere uyu muzimu uri kubadera. Mama pasiteri, niyo waburekeye aho ngaho, umwanya wa ngombwa niwo ugezweho ubu ngubu. Urumva umwanya wa ngombwa, wigenda, wigenda, wigenda. Umwanya ubu ngubu ugezweho ni umwanya wo gutura. Yawe. Guture. Mbega. Umwanya wo gutura. Nta kintu kibereye. Yewe, kanigendere na kwa mwisohoka. pasiteri we nta kintu afite cyo kurya, arashonje. Mwamine, mwamine. Bye bye. Mwihangane gato gato. Habaye Gato, mwihangane. Haleluya. Amen. Noneho ndakuzi. Nahaguruka dutere indirimbo yo gutura. Akantu kanjye gatashye nta biryo kagiyemo. Ngo ibiryo? Nyina mu Mwicare tubanze duture, ubundi gukaraba Mana, murakaraba. rwese. Ubundi wowe ubundi Muture, uyinkorera ku mugore, ndakuzana kubera kugura ibyo bitoki byawe. Muture. Abafite 5 nimwigire imbere, abafite 2 Haleluya. mukurikire. Mwebwe ko mugenda mudatura. Abafite 100. Ariko ushaka ibiryo mwema bazana amasoro atari mu kintu muri ubundi nasenze kera uraka. Koko koko. Wa mugore we koko, wa mugore we, uno munsi urabona tutaha. Uyu munsi noneho ay'inzu noneho turayakura hera? Twaraburijwe mani. Ku buryo bose bajyaga gutura nkabona barunamye ngo bashyizemo imigisha. Imigisha se nzayishyira landlord? Mwishigisha se turagenda tuyishyire boss atubwire ngo Imana ishimwe kuba wowe wemeye kuba ugiye gutura. Tura tura. Koko muba mutura ibiceri, mwagiye mutura inote ko muba muzifite? Ibiceri se byayo namwe nimushake Ibiceri mugende. bisakuriza Imana, muture inote. Vuze ngo uci musohoke. Tuba twaje gusenga. Musohoke. Uva adafite inote ntiyisohoke. Pfu. Madamu wanjye urabona. Iki gihe noneho nabo banyobeye ngo nay'inzu abapasiteri rwose uyu munsi babibuze rwose, ariko Mana we, ari ahantu nzahagaruka. Ntabwo nanjye nzagaruka. Bumva ko gusenga ari ikintu kirenze. Pfu, mwabya mwanzi mwe muri ni simba nzi aho muri simba bigiye nawe babizi ko n'amafaranga baba bafite, umuntu azajya yigirira ibiro. Wa mugore we rero nawe ikintu gisigaye ni kimwe, uri kumva? Biragenda ute se ko gahunda zacu ziri? Ibintu byose byapfuye, ngiye kukurangira akazi, uri kumva? Akazi? Akazi. Wese wajya ukagakora. Ako kazi ni karoroshye reka. Kameze gate? Mbwiye pfa kuba atarakanshyira ku isuka. Ako kazi rero, mada, jya kwicuruza, jya kwicuruza. Ngo ngire Jya ute? kwicuruza njyewe kuko nta muntu wangura. We jya kwicuruza, urumva? Ngo none se nza Ndajya iwacu ngusige. Urajya iwanyu? Musigira ku pasiteri. Shogoshera, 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 mugore, shogoshera, undekura, ndekura n'iri kote, wibuke ko Umuntu w'umugabo udatinyuka kudafata umwanya ngo ajye gushaka amafaranga. Ndavuze ngo gusa shogoshera, ukumva? Ahubwo wowe fata inzira ujya gushaka akazi, wakora ikiyede, wakora iki. Ndegura bivugisha n'amatama abiri. Ubona wambaye ibikoti utubura, abantu yagira ngo uri umugabo. Hose wakubona n'urupara gusa, ukuntu rwagwingiye ruta nabasha no gutereka umusatsi pa. Ubundi reka nkwereke. Nawutereka se ngo ngushyiremo Jya imbere, ayandi mavuta ku jya imbere. mavuta ungurira? Eh? Ku mavuta ungurira? Kagurirwa uburozi kanjye kwirembekera, dore saa sita zirageze, naho ubundi urushako rwo rurananiye tu. Na sorori nayo ndayigurisha, na byose ndazifata. Ngiye kukurangira akazi, uri kumva? Akazi wese Akazi. wajya ukagakora. Ako kazi ni karoroshye reka. Kameze gate? Mbwiye pfa kuba atarakanshyira ku isuka. Ako kazi rero, mada, jya kwicuruza, jya kwicuruza. Ngo ngire Jya ute? kwicuruza njyewe kuko nta muntu wangura. We jya kwicuruza, urumva? Ngo none se nza Ndajya iwacu ngusige. Urajya iwanyu? Musigira ku pasiteri. Shogoshera, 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 mugore, shogoshera, undekura, ndekura n'iri kote, wibuke ko Umuntu w'umugabo udatinyuka kudafata umwanya ngo ajye gushaka amafaranga. Ndavuze ngo gusa shogoshera, ukumva? Ahubwo wowe fata inzira ujya gushaka akazi, wakora ikiyede, wakora iki. Ndegura bivugisha n'amatama abiri. Ubona wambaye ibikoti utubura, abantu yagira ngo uri umugabo. Hose wakubona n'urupara gusa, ukuntu rwagwingiye ruta nabasha no gutereka umusatsi pa. Ubundi reka nkwereke. Nawutereka se ngo ngushyiremo Jya imbere, ayandi mavuta ku jya imbere. mavuta ungurira? Eh? Ku mavuta ungurira? Kagurirwa uburozi kanjye kwirembekera, dore saa sita zirageze, naho ubundi urushako rwo rurananiye tu. Na sorori nayo ndayigurisha, na byose ndazifata.